Ibihe byiza nshuti bakunzi ba Talk Rwanda, mwabana natwe imigano dukora umunsi ku munsi bigaruka ku makuru na documentaire mu ngeri ziba zigiye zitandukanye. Mu nama y'igihugu umushyikirano yabaye ku itariki ya 4 ya 5 Gashyantare umwaka wa 2026, mu byagarutswe harimo ibibazo by'imbuga nkoranyambaga zitari monetize. Abantu benshi bakurikiye inama y'igihugu umushyikirano, cyane cyane abakoresha imbuga nkoranyambaga, bakunze uburyo Minisitiri w'ikoranabuhanga n'itumanaho no Rwanda dushya INGABIRE Paula yasobanuye iki kibazo ndetse nabimaze gukorwa kugira ngo kibe cyakemurwa. Muri Werurwe mu mwaka wa 2022, Minisitiri INGABIRE Paula yashyizwe mu bayobozi 115 bakiri bato ku isi. Muri rutonde rwarimo abayobozi ba leta, abanyamakuru, abarwanashyaka, abahanzi, abarezi, impuguke mu bucuruzi n'abashinzwe ikoranabuhanga. Bose bakaba bari bahuriye ko bari munsi y'imyaka 40 y'amavuko. Uyu munsi mu kiganiro cyacu tugiye kurebera hamwe ibikubiye ku buzima n'amateka ya Minisitiri w'ikoranabuhanga n'itumanaho no Rwanda dushya INGABIRE Paula Musoni. Icyo nagusaba ni uko nanjye kuva none kugera ku musozo, kandi nimba rugamije igeze kuri Talk Rwanda ugakora ibyo dukora, nagusaba ko wakora subscribe ubundi ukajya natwe mu biganiro n'amakuru tubagezaho umunsi ku munsi. INGABIRE Paula Musoni Minisitiri w'ikoranabuhanga na Innovation yavutse ku itariki ya 24 Mutarama mu mwaka wa 1943. Ni ukuvuga ko kuri ubu afite imyaka 43 y'amavuko. INGABIRE Paula yavukiye mu gihugu cya Kenya, ndetse muri kino gihugu cya Kenya niho yize amashuri abanza. Gusa amashuri yisumbuye yasoreje mu Rwanda muri RDB Kigali cyangwa RDB mu ishami rya Science. INGABIRE Paula nyuma yo gusoza amashuri yisumbuye yahise akomereza muri kaminuza y'ubumenyi n'ikoranabuhanga ya Kigali cyangwa se Kigali Institute of Science and Technology cyangwa se KIST. Iri akaba ari ishami rya kaminuza y'u Rwanda, ishami rya Nyarugenge. Muri iyi kaminuza INGABIRE Paula yahakuye impamyabumenyi cyiciro cya kabiri cya kaminuza mu ikoranabuhanga rya mudasobwa n'itumanaho, Bachelor of Science in Computer and Telecommunication Engineering. Nyuma yo gusoza icyiciro cya kabiri cya kaminuza muri KIST mu bijyanye n'ikoranabuhanga rya mudasobwa n'itumanaho, Minisitiri INGABIRE Paula yakomereje muri Leta Zunze za Amerika kwiga icyiciro cya kaminuza. Muri Leta Zunze za Amerika, INGABIRE Paula yize muri kaminuza mpuzamahanga mu by'ikoranabuhanga, Massachusetts Institute of Technology cyangwa se MIT University. Muri kaminuza MIT, INGABIRE Paula yizemo amasomo ya System Design and Management. Nyuma y'uko asoje amasomo ye, INGABIRE Paula yagarutse mu Rwanda akora imirimo igiye itandukanye. Mu mirimo yakoze, INGABIRE Paula yakoze imirimo harimo kuba yarakoze muri Head of ICT Business Development mu kigo cy'igihugu cy'iterambere RDB, aho yari ashinzwe gushyira mu bikorwa gahunda za e-government na cyber security. INGABIRE Paula kandi yanabaye umuyobozi wa Kigali Innovation City. Uyu akaba ari umushinga w'ingenzi wo guhesha umujyi wa Kigali isura y'ikigo cy'ikoranabuhanga mu karere ka Afurika. INGABIRE Paula kandi yanashyigikiye anayobora gahunda za Smart Africa, muri gahunda zigamije guteza imbere ikoranabuhanga ryihuse mu karere ka Afurika. Mu mwaka wa 2018 mu kwezi k'Ukwakira, INGABIRE Paula Musoni yemejwe n'inama ya Minisitiri yabaye ku itariki ya 18 Ukwakira muri mwaka wa 2018. INGABIRE Paula Musoni yabaye Minisitiri harimo kuba amavugururwa ya guverinoma, aho umubare wa Minisitiri wagabanyijwe kava ku Minisitiri 31 bakagera ku Minisitiri 26. Hashize iminsi mike INGABIRE Paula atangiye inshingano ze kuba Minisitiri w'ikoranabuhanga n'itumanaho na Innovation. Mu mpera z'ukwezi k'Ukwakira mu mwaka wa 2018, INGABIRE Paula yitabira inama mpuzamahanga ya Pinotopia Conference yabereye i Dubai muri Leta Zunze z'Abarabu. Iyi nama akaba ari inama y'icyemezo cy'ikigo mpuzamahanga gishinzwe itumanaho cyangwa se International Telecommunication Union. Iyi nama INGABIRE Paula Musoni Minisitiri w'ikoranabuhanga na Innovation, mu ijambo yatanze hakaba yaragarutse ku bw'ikoranabuhanga ryakoreshwa mu bikorwa bitandukanye birimo uburezi, ubucuruzi ndetse n'ibikorwa bya leta bigiye bitandukanye. Guhera mu mwaka wa 2020, INGABIRE Paula yari mu itsinda ry'abantu 111 ryiswe Young Global Leaders, yateguwe n'inama y'ubukungu ku isi World Economic Forum. Iri tsinda rikaba ryarimo abayobozi bato baturuka mu nzego zitandukanye mu bihugu bigiye bitandukanye ku isi. Ni mu gihe mu kwezi kwa Nzeri mu mwaka wa 2020, INGABIRE Paula yatorewe kujya muri Board of Trust. Iyo akaba ari inama mpuzamahanga. Mu nama y'igihugu y'umushyikirano iherutse kuba muri Gashyantare no mwaka wa 2025, INGABIRE Paula yagarutsweho ubwo yasobanuraga imikoreshereze y'imbuga nkoranyambaga nuko zakinjiriza abazikoresha. Benshi bakaba barakunze uburyo yagiye abisobanura. Mu buzima busanzwe, INGABIRE Paula Musoni arubatse, akaba ari umama w'abana 3. Ngaye nguko ngibyo bikubiye ku buzima n'amateka ya Minisitiri w'ikoranabuhanga na Innovation INGABIRE Paula. Wakoze kuba natwe, niba rugamije ugeze kuri Talk Rwanda ugakunda ibyo dukora, nagusaba ko wakora subscribe ubundi ukajya natwe mu biganiro n'amakuru tubakorera umunsi ku munsi. Reka nkubwire ngo ikigomba kumenya kandi ukazirikana nuko twifuriza kugira ibihe byiza mu byo ukora byose.